kuzanya hano heza ari wambwiye ngo urashaka gira bica washakira sibyo ngahambira mugere mwiza ngo tuze yombi Gira, we did him again. I go cold. Yeah! We're under the cream. Kampani atumushimwa yagenye kuzajya hembwa miliyoni 15 z'amafaranga y'u Rwanda bikwezi akazahabwa inzu yo guturamo mu mujyi wa Hokongo azahabwa kandi n'imodoka yo kujya agendamo ikindi kandi yagenewe amadolari 200 y'Amanyamerika ya RCA buri kwezi akazamara igihe cy'imyaka itanu umuntu yari agomba kuba yujuje ibintu bisabwa icya mbere kuba nibura afite uburambe bw'imyaka ibiri akorera kampani ya kabiri agomba kuba ari umugabo ufite umugore cyangwa umugore ufite umugabo afite nibura abana batarenze babiri ni ukuvuga hagati y'umwe na babiri ukabona niyo yaba uruhinja rwavutse uwo munsi umuntu uzatora uwo ari we wese muri akazi agomba kugenda nyuma y'amezi 12 amaze gusinya amasezerano na kampani akazakorera kampani muri icyo gihugu azabagiyemo ngira ngo turi kumvikana Ha ha ha.
ndashaka kubaza umusaza utuye muri lokalite twa Karasira. Eh Karasira umpfumu? Numpfumu se. Cyane nzi ko ari umuganga. Atuye hano hepfo urenze kuri kiriya giti ukomeswa manuka. Iha kiri yahari yambona kuri rapoto? Eh inziri hepfo gusa mu handi. Sina wowe se utuye hagana? Iwacu ni hirya muri ratoki. Eh hariya ndeba hariya? Ah okay. Witwa ndese? Nitwa Soyo. Ah okay, nanjye nitwa Nkuba. Nashakishije naraje shonyesha cyane buryo ukonje nkayo ariko ubwo amahirwe uyu munsi nagize amahirwe umuntu aranyobora niko kwagira ubu rero mfite ikibazo cyo kuba narashatse kuva narashatse hashize imyaka itanu kugeza n'uyu munsi ntabwo nabona umwana niyo mpamvu rero naje aha ngaha kugira ngo mumfashe nkeneye umwana kandi nkeneye umwana mu buryo bwihuse bushoboka yanze kutuzana kwivuza ntabwo ushaka kwivuza naragerageje byaranze ugize ibyago rero iki gihe turimo ni icy'amahirwe n'igihe cyo kweza ntabwo ari igihe cyo gushaka mw'abana urumva usubiyeyo uzagaruka nyuma y'uku kwezi uhereye kuri uku kwezi turimo urumva uzaze wambaye gutya wambaye utarigeze ukaraba na gatoya nubwo bwanwa bwawe ntuzigere ubwogosha urumva ndetse n'izo nzara zawe ntuzazikorewe uzaze n'ifoto y'umugore wawe uranyumva neza ndakumva genda nkomeze akazi mwese mbwa murabyizera ko bizacamo neza bizacamo bakurangiye hano bahizeye murakoze cyane ihute nkomeze akazi azashinga uburambe utaraboneka ikibazo ni uko bari kuwurwanya uriya muhanda
umwana wo turamufite kandi by'Imana biriza nubwo utajyayo kandi tuzatumwa n'ibyo dufite sibyo nta mpamvu yo kwiyemo ikintu nagira ngo nihere murabiri Aha, Zikaruma, you are cousin of your character under the Yoko. I can even know what I'm doing, but it's yours, and it's not yours. Yego kugize n'ubu ntabwo nimvisha impamvu. Urije kumbwira muze tujye kwivuza ukanga. Mu gihe gihe nagiye kwa muganga nkipimisha ngasanga nta kibazo na kimwe mfite. Tedi. Uramukundishije umugisha. Singeze njye mbere mu kuvugana nawe ngo guko nce kugende turumvikana uramu kumbujije amahirwe yo kujya guhagarira kampani yacu mu Bushinwa Teddy
I'm going to go to the center. Thank you.
Nkuba? Yes, yes. Hapa tajis. Ni heza pe. Nekaru gupfa kugerageza. Oya, drama, nirahagije. Ariko gutanda shaka kuzagerageza nibura ntabwo. Zamura kisumbuyeho nibura. Irahagije, ngiye narakije. Yanzu ko nari nsize. Nekaru kugerageza. Ahubwo se ngubaze je. Narumungura ahubwo utarashaka. What one? Hari umukobwa twuzuragaho muri retre uramuzi? Ni umukobwa muremure w'amataye muremure w'inzuba. Ntabwo namwe ubwo se wowe ukohora ugafuta udukobwa mwikubana aho urumva namenya arakahe muri twungu. Ubwo twarakomeje moteri inda ya mbere ayikuramo. Moteri ya kabiri nayo ivanamo. Birambabaza ku buryo nari ngiye gukora dega. None se nk'uko cyo mwafataga ibyo byemezo? Nta byemezo twafataga. Ahubwo mukobwa yari igisebe. Umwana mubi cyane. Cyakora nyuma naje kubona undi. Tubyumva kimwe. Tumaranye igihe gito. Dufite akana kamwe. Ntacyo tubaye. Rwose ubona ubuzima buragenda. Cyakora inzika mfite. Uwo murozi w'umukobwa w'igisebe mubonye namwica. Reka nkubwire. Yanyihishagamo kumbi yari inda yasha. Reka nkubwire akantu kamwe. Wowe wagize n'amahirwe uranayitera ivamo. Njyewe maze imyaka itanu yose ndunguye. Senka. Ariko nta n'imwe nibura yari yanajyamo nibura ngo inavemo. Ugumva gena utumeze kimwe. Twaragendera. Ariko ntabwo ari kimwe n'ibyanjye. Mura vunga unirwe nte umugongo uri hafi kunshikira wundi munatera inda. Ahubwo zanaguduka. Niba utisukuma kugira ngo ubone uko utera inda. Shakanye utari isugi ibyo nta kibazo na kimwe biteye urabyumva kubera ko nanjye tujya gushakana ntabwo wasanze ndi manzi urumva ubwo rero mvugira ikibazo rwose aho ngiye ku giti cyanjye numva nta kibazo na kimwe kiri ahubwo ikibazo aho kiri ikiro kinazi sinzi numva nindamuka mufasha sinzi icyo zamukora sibye ngira ngo kumubaga gusa icyo ngira ngo mbone umuntu yamukore nta kindi kumva rero
humura nta kibazo I promise you kuzakora kandi zabikora urabyumva gahunda yawe programme nyine ubu ndageda umunsi n'uyu Swari daramamagaye mu kagoroba ari mu gasantre ambwira ko gahunda yaciyemo ngiye mu muke nasaho ugiye urahazi oya ndakubujije wigenda mama
Urashaka kugenda oya mwana wa oya wigenda ndakubujije ndiye